urumva ntago naba ndi pasteur ngo nje kuvuga ngo mu rusengero sa hantu heza umuntu hava no bazubakana ariko nanone kuza mu rusengero kubera kushaka kuroba uwo muzubakana reka mbivuge gutyo na urumva ko biba butagiye kubakira ku kintu gifashe kubera ko niba wowe ari cyo kikuzanye uje uzanye ujuri fake mbwira abantu benshi ngo urugo rumeze nk'umureti umureti uzaba mwiza biturutse ku magi yose awugize ufite ugiye gukora umureti w'amagi atanu ukaba ufite amagi ane meza hakabamo igi rimwe ripfuye uwo mureti uzaba uboze nyine nka ryagira imeze gutyo nawe rero nushaka kuza mu rusengero cyangwa ukaza gusenga ngo kugira ngo ubone mu mugore muzima ariko wowe utari muzima uruguzubaka ruzaba rumeze uko mwembi mumeze ntago rero wagakwiye gushaka imana wagakwiye guza mu rusengero ntago wakakwiye gusenga ngo kugira ngo uzabone umugore wakakwiye gusenga kukeneye imana mu buzima bwawe umugore yaboneka ataboneka ukeneye imana kurusha ukeneye umugore ukeneye imana kurusha ukeneye umugabo nizere ko rero nta muntu ibyo ngibyo urimo urabikora kuko waba urimo urabara nabi hari umuntu uje uvuga ngo kujya mu igaraje ngo ntago bikugira imodoka kujya mu rusengero ntago bikugira umukristo ntago bikugira uw'Imana ibyo rero nizere ko abantu babyumva ko nushaka kujya mu rusengero nushaka kujya gushaka umuntu wowe utameze uko uwo muntu ameze ntago muzubaka niho gufata amazi ukayavanga n'amavuta arareremba ntago bihura ibintu bine wagenderaho kugira ngo uri mu mahitamo icyambere benshi bamaze kugaragaza ko bamukunda benshi bamagaze cyangwa benshi bamaze kugaragaza ko bakunda ibyo yigisha ndetse n'ubutunzi bukomeye cyane Imana yamushyizemo n'impuguke mu bijyanye n'imibanire ndetse n'umuryango yitwa Hubert Sugira hategeka Imana twari twase tubarakiye ko tuzagaruka mu gice cya kabiri yahageze rero ikaze murakoze cyane umumeze neza turashima Imana yego mwiteguye bira bibazo naboherereje babajije Imana iradufasha kubisubiza burya n'isubiza ibibazo neza twebwe twakwivugira ibyacu ariko ubuzima buva ku Mana yego amagambo y'ubuzima burya ava ku Mana ntazagira kubeshya Imana itasubije ikibazo cyawe nta mpugu cyagisubiza kuko abantu turatandukanye cyane bisaba ko Bibiliya nivuga ngo ijambo rikora ku mutima ijambo ry'Imana niryo rimeze nko kuba kwa kundi ufite icyaka ukanywa amazi akakugera ku mutima cyangwa agafanta agakonje buri amazi niyo niyagerayo yego urakoze cyane uyu munsi tugiye gukomeza tuganira rero ni gute wakubaka urushako rwiza cyangwa wagira urushako rwiza ariko ibyo birahera nuko gushaka umufasha turi muri cya gice cyo gushaka umufasha mwiza cyangwa muzubakana mwiza twamaze kubanza kureba urushako niki batubwiye ko urushako ari igihe umuhungu n'umukobwa biyemeje kugirana igihango cy'ubuzima yego tubwira ko igihango kiba ari cy'amaraso igihango ni cy'amaraso nyine igihango ubundi iryo jambo igihango bivuga wenda kuba atabizi cyane ariko mu Rwanda bajyaga bavuga ngo ni ukunywana nuko habaga hari amaraso ari involved igihango cyose birantangaza cyane kubona umuco nyarwanda ufite ahantu huriye cyane n'umuco w'abanyisiraeli muri bibiliya kuko nabo igihango cyabo wenda indi mico barabisoma muri bibiliya ariko twebwe tubifite no mu muco nyarwanda igihango cyose rero burya kigomba amaraso kugira ngo kibe cyuzuye ibuka ikibazo nakubajije micro zizimije ndakubwira ngo abantu barakomeza kuza bigisha kubijyanye n'imibanire ndetse no muryango n'impuguke zikagenda ziza ari nyinshi ariko niko turimo tubona ingo zisenyuka ari nyinshi ubundi mu bibari byo ntago byagakwiye
uko abantu bigisha imibanire myiza y'ingo n'imiryango amakimbirane no gusenyuka kw'ingo byagakwiye kugabanuka ahubwo biriyongera ikibazo ni ikihe ikibazo nicyo narimaze kukubwira dufite abahanga benshi bashaka kwigisha ibintu byerekeranye n'umuntu bataturutse ku bwenge bw'uwaremye umuntu sinzi niba ujye ubona nk'ahantu handitse ngo bafite original parts wenda bafite nk'ama pièces y'imodoka bakavuga ngo bafite original zavuye ku ruganda iyo ugiye kugura ama pièces y'imodoka ukajya kugura udaciye ku ruganda nyiri gukora imodoka ayo ma pièces acura kujyama akagira icyegerageza gukora ari kubiza ko atari original ni imana rero niyo yaturemye niyo imana ariyo yaremye umuntu ikintu cyose kijyanye n'umuntu twagombye kukivana ku mana abahanga rero baraza abanyabwenge baraza bakatwigisha ibintu byinshi ariko bidafatiye kuri icyo nita original information badafatiye ku buhanga original cyangwa ku bumenyi original ari bwo rya jambo ry'Imana ikintu cyose tuzakora kidafatiye ku ijambo ry'Imana ntago kizashoboka kuko turimo turajya gushaka parts turimo turajya gushaka ama pièces atari original tutavanye kuri nyiri gukora imodoka ari yo muntu urakoze cyane hari cyanditswe muri yakivuga ngo urugo n'amatungo umuntu abiragwa n'ababyeyi ariko umufasha mwiza muhabwa n'Imana umuntu udasenga ubwo bivuze ko atazigera abona umuntu biterwa n'icyo wita gusenga Chris buriya Imana ifite ukuntu ibana n'abantu bayo ariko umuntu utari kumwe n'Imana nge simvuga ngo umuntu udasenga kuko ibyo ngibyo byabaye ikintu umuntu aza akagukinga mu maso ngo nsengera hangira gute ariko umuntu utabanye n'Imana kuko niyo wabusenga ariko utagendera mu mahame y'Imana utagendera ku bintu by'Imana utumvira iki Imana ivuga ni kimwe n'umuntu udasenga ariko navuga ngo umuntu utari kumwe n'Imana biragoye cyane kuko nyine ibyo ugiye kubakisha urugo ntagara abantu barutangiye kubaka urugo imibano y'umugabo n'umugore ntagara abantu bayitangiye n'Imana yabitangiye iyo usubiye mu gitabo cy'intangiriro usanga atari na Adamu wamenye ko akeneye umugore n'Imana yavuze ngo ntago bikwiye kuba wenyine iyo rero Imana niyo yatangiye uwo mushinga ni nayo igomba kuwusohoza ni igomba kukubwira uko ugomba kubamo igihe cyose umuntu azashaka kugira ubwenge burenze ubw'Imana Bibiliya iravuga ngo Imana iraseka ni nk'uko waba ufitunze imodoka sinzi impamvu urimo ndibanda ku modoka ariko abantu benshi ibintu by'imodoka barabyumva ni nk'uko waba utunze imodoka nyiri kuba yarakoze imodoka kuvuga ngo iyi modoka uzayishyiremo diesel uzayishyiremo mazutu wowe bwake mu gitondo ukavuga ngo ngo ndambiwe guhora nshyira imodoka mu mazutu ngiye kwishyiramo esanse uwakoze imodoka ntago ari opinion yaguhaye arimo arakubwira ngo nkurikije uko imodoka nayikoze ni njye wayikoze si wowe dore kugira ngo ugende neza ikuvane aho ushaka kugikugeza aho ugiye uzashyiremo mazuto umunsi wayishyizemo esanse imodoka ntago izagenda yego urakoze cyane mu byo utubwiye numvisemo gusenga no kugendana n'Imana ibyo nubitandukanira he kuko njya numva abajene benshi yageze igihe cyo gushaka cyangwa mujya muri aka bati bro we gusenga wazanye gusenga byiza ko napfa kubona mu mwana muzima urumva nyine nibyo nakubwiraga hari gusenga byanyabyo Yesu niwe yigeze kuvuga ngo ko mwirwa mumpamagara umwami ntimukore ibyo nkumvuga gusenga ni kimwe kumvira Imana ni ikindi ikigira kamaro n'ukumvira Imana Bibiliya niyivuga ngo kumvira biruta ibitambo gusenga bishobora gufatwa nk'igitambo utanga kwitanga kwiyiriza ibyo byose ni ibitambo ariko kumvira bigira akamaro kurusha ibitambo yego ukurikije experience yawe cyangwa ubunararibonye bw'ubuzima uri na pastor yego abakobwa bageze igihe cyo gutangira kumva ko arambiwe ashaka gushinga urugo ndetse n'abasore hari abenshi bahita baza mu rusengero bafashe nk'ari ahantu heza bakura umuntu muzubakana ukurikije uko wabibonye ni ahantu heza ni hehe kuri wo umuntu yakura umuntu bazubakana
eh urumva ntago naba ndi pastor ngo nje kuvuga ngo mu rusengero sahantu heza umuntu hava no bazubakana ariko nanone kuza mu rusengero kubera kushaka kuroba uwo muzubakana reka mbivuge gutyo na urumva ko biba butagiye kubakira ku kintu gifashe kubera ko niba wowe ari cyo kikuzanye uje uzanye ujuri fake mbwira abantu benshi ngo urugo rumeze nk'umureti umureti uzaba mwiza biturutse ku magi yose awugize ufite ugiye gukora umureti w'amagi atanu ukaba ufite amagi ane meza hakaba migira imwe ripfuye uwo mureti uzaba uboze nyine nka ryagira imeze gutyo nawe rero nushaka kuza mu rusengero cyangwa ukaza gusenga ngo kugira ngo ubone mu mugore muzima ariko wowe utari muzima uruguzubaka ruzaba rumeze uko mwembi mumeze ntago rero wagakwiye gushaka imana wagakwiye guza mu rusengero ntago wakakwiye gusenga ngo kugira ngo uzabone umugore wakakwiye gusenga kukeneye imana mu buzima bwawe umugore yaboneka ataboneka ukeneye imana kurusha ukeneye umugore ukeneye imana kurusha ukeneye umugabo nizere ko rero nta muntu ibyo ngibyo urimo urabikora kuko waba urimo urabara nabi hari umuntu uje uvuga ngo kujya mu igaraje ngo ntago bikugira imodoka kujya mu rusengero ntago bikugira umukristo ntago bikugira uw'Imana ibyo rero nizere ko abantu babyumva ko nushaka kujya mu rusengero nushaka kujya gushaka umuntu wowe utameze uko uwo muntu ameze ntago muzubaka niho gufata amazi ukayavanga n'amavuta arareremba ntago bihura yego urakoze cyane benshi tujye dukunda gusenga iyo umuntu arebye ibiri hanze aravuga ati Imana uzampa urugo rwiza uzampe umufasha mwiza uzampe umutware mwiza benshi barabisengera nubwo ashobora kuba ataza mu rusengero kuba kuza mu rusengero sibyo byerekana agakiza k'umuntu yego nibyo barasenga none nagira ngo utubwire hari uburyo bubiri bubaho hari ukuba umuntu yagenda mu nzira agahita abona umukobwa mwiza ati wow cyangwa agahita abona umusore mwiza w'imico myiza akavuga ati wanjye ni uyu nguyu hari no kuba ataramubona akarara mu butayu n'ahandi ajya kumusengera uburyo bwiza imana yumva muri ubwo ngubwo ni ubuhe nta buryo bwiza cyangwa ububaho karenadi mondaso ndasoma mu gitabo cy'imigani mu gice cya 33:19 aho Salomo yari umuhanga yize ibintu byinshi ngo yararebye ngo habe ibintu bine bitatu cyangwa bine ngo atasobanukiwe kimwe muri byo ngo ni urugendo rw'umusore ku mukobwa nta formule ibamo nta buryo bwiza cyangwa nawe yararebye asanga ngo nkuko inzira y'inyoni mu kirere ni nka urabona ntago wayivuga ngo yaciye ahangaha ntibigaragara ngo ni nako inzira y'umusore ku mukobwa imeze guhura k'umusore n'umukobwa ni ibintu bitagira formule nta buryo bwiza rero cyangwa ububi bwo kubaho hari principles tuzi ariko kuvuga ngo uburyo ngo ubu buryo nibwo uzashakamo ngo ubu buryo nibwo uzabonamo umugore ntagira ubikubwira azaba kubeshya ntagira ukubwira ngo ubu ngubu ni gutya bigomba kugenda azaba arimo arakubeshya ntabubaho rwose kuko uko nahuye na madamu siko abandi bahuye siko abubatse neza bose ntago bahuye mu buryo bumwe hari abahuye n'umuntu hari wabaranze hari abahuriye mu rusengero nk'uko wabivugaga hari abahuriye ku kazi ubushize sinibuka niba narabivuze nahuye na madamu wanjye ngiye kumuha lifti twahuriye ku kibuga cy'indege mu Bubiligi ubwo rero ntangiye kujya mbeshya abantu nazambabwira ni kubona umugore muzima ujye ujya kuri aeroport za 21 ubwo tukaba dutangiye itorero ryo gushaka umugore ku kibuga cy'indege ubwo abantu bakaba baraje kubera ko ntago bibaho bibiliya iravuga ngo niyobera inzira y'umusore ku mukobwa niyobera ariko iyo uhuye n'umuntu w'impuguke arakubwira ati byibuze uzagerageza ibi ngibi kuko twese nta utazi ko umufasha mwiza atangwa n'Imana nta utazi ko urugo rwiza rwubakwa n'Imana none umuntu yabaza Imana gute yasaba Imana gute approach yanjye iratandukanye
reka nkubwire impamvu njyewe ntanabishyiramo imbaraga nyinshi ntumva umuntu yakabishyizemo imbaraga nyinshi nde buriya imana ntihindura cyane nubwo idakora ikintu kimwe ariko imana igira principles yaduhaye mu ijambo ry'imana ridufasha kumenya uko ikora ibintu turebye uko Adamu na Eva byagenze abantu ba mbere aho imana yatangiriye yubaka ikora urugo cyangwa ikora mariage tubona ko imana iyo ubwayo haraho yageze iravuga ngo si byiza ko Adamu abo wenyine buri hari abantu benshi imana ireba ikavuga ngo uyu nguyu abaretse ni byiza kuri we ko aba wenyine kubera iki kubera ko reka tumaze turebe impamvu yavuze ngo Adamu si byiza ko aba wenyine imana yari imaze kumuha gahunda y'ubuzima bwe yari imaze kumuha inshingano z'ubuzima yari imaze kumubwira iki mushakaho umugabo utaramenye iki imana imushakaho akwiye kuba wenyine umugabo utazi gahunda y'imana ku buzima bwe uwo ngo azagendere kuri abakobwa babandi uwo nguwo ntagakwiye kubaka imana imaze kubona ko gahunda y'ubuzima gahunda yageneye Adamu atayikora wenyine nibwo yavuze ngo si byiza akaba wenyine ngiye kumushakira umufasha umukwiye kubera iki umukwiye kuko agomba kuza kuzuzanya nawe niyo nshingano namuhaye kuba ku rugo rwiza ntagaru kugira amafaranga menshi ntagaru kugira abana beza ibyo byose ni imigisha imana itanga ariko kuba ku rugo rwiza no kuba ku rugo ruzagufasha kugera ku ntego y'ubuzima ndavuga umuhungu n'umukobwa umugabo n'umugore mwembi mwarangiza ubuzima bwanyu imana ikavuga ngo mwarakoze mwakoze icyo nabaremeye urugo ni rwo rugo rwiza ibyo rero mbere yo gutangira gusenga mbere yo gutangira kujya gushaka umufasha banzu making sure ko uzi gahunda y'imana ku buzima bwawe aho ngaho ni byo bizanagushoboza kumenya umufasha mwiza n'uwe kuko ubuzima bwanjye ikimana incakaho gitandukanye cyane n'ikimana igushakaho niyo mpamvu n'abafasha bacu batandukanye ubu ngubu dukeneye umuntu uza ukeneye umuntu uza kugufasha guterura ya meza cyangwa byaba bitandukanye no gukenera umuntu uza kugufasha gukoropa imbaraga zabo ziratandukanye profile yabo bantu babiri ratandukanye urumva rero niba utazi gahunda y'Imana ku buzima bwawe niba utazi purpose y'Imana ku buzima bwawe gushaka umugore ni kazungu narara ni ugushakisha nyine n'ibyayo byo kuvuga ngo ndagerageza byemere cyangwa bipfe unfortunately birababaje kuba abantu benshi ari ubwo buzima babayemo ari ubwo buzima babayemo niyo mpamvu usanga umuntu akubwira ngo ibintu byo kubaka urugo ngo hari igihe bikunda cyangwa bikanga nuko nyine abantu babashakisha ariko hari uburyo bwo kugendana n'Imana ikagushakira nkuko wabivuze ngo ibintu amatungo n'ibindi byose bihabwa n'ababyeyi ariko umufasha mwiza umuhabwa n'Imana Imana rero yatweretse uburyo ibikora Imana yatweretse ko kuva mu ntangiriro umufasha ukeneye n'umufasha nyine none se wajya gushaka umufasha utazi cyaje kugufasha yego urakoze cyane ntago wajya gushaka umufasha utazi cyangwa udafite icyo agiye kugufasha ariko icyo gitabo cyo mu itangiriro cyangwa mu ntangiriro nicyo mu isezerano rya kera haje isezerano rishya njye numva hari abantu bavuga ngo ngo yangwa ibyo ni ibya kera nibyo mu isezerano rishya mu isezerano sorry nibyo mu isezerano rya kera ngo turi mu isezerano rishya hari haho mu isezerano rya kera umwenda wari ukingirira hera wari utaratabukamo urumva kabiri ngo buri wese yihigire yigerereyo none icyo gihe ko Imana yabikoreye Adamu natwe tugende twicarire abasore tuvuge tuti mbihariye Imana izabibikora nange izabigenza nk'uko yagenjeje Adamu urakoze cyane ko ukoresheje icyo kintu Yesu wo mu isezerano rishya baramubajije ngo se biremewe ko umugabo n'umugore batandukana yabasubije mu isezerano rya kera yarababwiye ngo mu ntangiriro yabasubije aho navugaga Yesu ubwe mu isezerano rishya umuntu uvuga ku isezerano rya kera ritagihari navuga ko ari umuntu udasobanukiwe cyane
icyahindutse sinze twaba tugiye hari kwinjira mu reka twinjira nsubize cyo ngicyo ko ntagiye muri topic twaba tugiye muri topic yindi ariko icyo navuga kubijyanye no gushaka nuko Yesu ubwo icyo kibazo barakimubajije icyo kibazo bare bagifite mu gihe cye divorce no gutandukana byari bitangiye gutera ikibazo baramuhaza ngo ese biremewe koko kuko mu mategeko ya Mose kuko hari harimo uburyo ngo umugabo yandikiraga umugore urupapuro rwa gatanya yego ese arabwira ngo mu ntangiriro Imana ntiyari yabuze umwuka ngo ireme intagaruka yari yabuze imyuka kugira ngo ireme umugabo umwe n'umugore umwe yadusubije aho rero ntago Adamu cyangwa ntago kugira ngo ubone umufasha wiyicarira kugira ngo Imana ivuge ubwayo ibivuge ko Imana ivuze kiraba kugira ngo Imana ivuze ngo si byiza kwibera aba wenyine si uko mba nicaye ahubwo nuko ibibona ndi busy nkora umurimo wayo umurimo wayo ntago mvuga kwigisha ntago mvuga mu rusengero umurimo wayo ni ukuburi mucyo yaguhamagariye gukora mucyo yakuremeye gukora iyo ibyo ngibyo birimo reka nkubwire ntago ari wowe ubuhangayikiye urugo rwawe ni Imana ubwayo ibikeneye kushaka nkuko yabwiye Adamu yavuze kuri Adamu ikavuga ngo si byiza ko aba wenyine ngiye kumushakira umufasha Imana niyo ibifitemo inyungu ziruti zawe niba uri mu murimo wayo niba uri muri gahunda zayo niba uri murakora ibyo yakuremeye gukora Imana izagira inyungu mu rugo rwawe kurusha uko uzazigira urakoze cyane ndumva hashobora kuzaba ikindi gihe turebe umuntu yamenye umugambi w'Imana ku buzima bwe gute kuko iryo jambo ryakomeje kugaruka ndasengera buri wese ngo uyu munsi aze gusenga cyaze gufata umwanya wo gutekereza arebe umugambi w'Imana ku buzima bwe umaze kutubwira ko tudakwiye kwiyicarira yego Imana izabigenza nk'uko yabikoreye Adamu dukore iki rero uburyo bwiza uburyo bwiza nubwo navuze ngo nta formula ibaho ariko uburyo bwiza bwo kubona umugore ukwiye n'ukugira n'ukuba open n'ukugira relationship zisanzwe ukaba umuntu w'abantu ukaba umuntu w'abantu buriya udafite imibanire myiza biragoye cyane no kubona umugore kuko umugore cyangwa umugabo ni umuntu kwanza utazi kubana n'abantu bose utazi utari umuntu ubana neza bizakurushye buriya reka nkubwire ngo Bibiliya iravuga ngo hari abakiriye abamarayika batabizi Aburahamu ajya kubona umwana ajya kubona igitangaza ajya kubona umugisha w'Imana yakiriye umuntu atazi amufata neza uyu munsi hari umukobwa cyangwa hari umuhungu utabona umusore bazabana utabona uwo bakubakanye urugo kuko atazi kubana neza uhura n'umuntu muri bisi ukamubwira nabi nakubwiye ko nahuye n'umugore wanjye kumuharifite atani yaje kureba uwo munsi uko nifashe cyangwa uko yifashe uyu munsi ashize imyaka yenda kugera kuri 20 turi kumwe uwo munsi hari encounter hari umunsi uhura n'umuntu banzu menye kubana n'abantu banzu bane n'abantu muri abo mubana muri abo muziranye muri abo mufitanye ubucuti busanzwe ntihaba zabura mumwe uzabugukwiriye inama nziza kwiye umuntu none ari umuntu usabana cyane yari nk'umukobwa usabana cyane bavuga ngo uriya mukobwa ngo ndibiri hanze ubwo abo babivuga ntago barabi kuko hari ukubona akagukundira ukuteye hari ikibazo abantu benshi bakunda kwibaza ngo ni gute umenya ko wahuye n'umugabo cyangwa wahuye n'umugore ukwiriye icyo nicyo cyari gikurikira ko ituna gisubiza ni umugore cyangwa ni umusore cyangwa ni umuhungu ukunda ukwari ibyo ngibyo abantu bavuga ngo umuntu ari nibiri hanze ngo umuntu arasabana haruza gukundira icyo haruza gukunda kuko usabana haruza gukunda kuko ubuzima bw'akeneye umuntu usabana uwo nguwo rero we ntaga kubona nkabiri hanze akubona nk'usabana hari ibintu biba biri common cyangwa biba biri rusange ukavuga ngo umukobwa ugeze igihe cyo kuba yahitamo uwo bagiye kubana yagakwiye kugira imico nk'iyi ngiyi hari bimwe utubwiye ngo umuntu ugeze icyo gihe cyangwa witegura gushaka uwo babana agomba kuba ari umuntu w'abantu
nta nubwo ari icyo gihe gusa umuntu wese agomba kuba umuntu w'abantu buriya njya mbwira abantu ngo life travels at the speed of your relationship cyangwa ngo mu kinyarwanda ngo ubuzima bwawe bwihuta bigendeye ku mibanire ufite iyo utabana n'abantu neza nta nubwo ari ukuba ku rugo ubuzima bwawe bugenda buhoro ubu ngubu kuba twicaye hano nuko hari umuntu waduhuje kuba wicaye muri iyo ntebe nuko hari umuntu wagufashije kuyicara so tureke n'urugo ubuzima busanzwe umuntu utazi kubana n'abantu neza ahura n'ibibazo byinshi none mu rugo bwo rero none se uta uri umuntu abanyarwanda bajya bavuga ngo umuntu ni igifura ntazi kuganira ahora arakaye hezo zahura ninde muntu uzakwemera umeze gutyo ariko arabasora avuga ati umukobwa nk'uwo nguwo sinzi mvugo numvise ngo hamwe ushaka gusiga umukobwa ukabuzi ko ari sefu nta muntu n'umwe uri bumwegere kuko bazi ko avuga nabi n'ikintu wawe wenyine nyine ehe niba rero ari ukameze nta umwegera wowe uzamwegera uwo muntu wowe uzamwegera iyo ni imvugo ibisekeje none se umuntu abantu bose batinya wowe se wowe uri ntabwo uri umuntu icyo kintu reka nkubwire icyo kintu cya insecurity cyo kuba umuntu ameze nk'aho atiyizeye ubwo kugira ngo twubake ingo nziza tugomba kugira abagore bameze nk'intare ubwo kugira ngo wubake urugo rwiza ugomba kugira umugabo umeze nk'ingwe ngo kugira ngo atazagire umutwara uwo muntu se wowe mwabana mugashobokana hari aho bizagera ugakenera umuntu usanzwe nibaza ko ikibazo kinini si cy'abantu basabana ikibazo kinini si uko abantu basabana ahubwo ikibazo kinini nuko abantu batumva agaciro badaha agaciro imibanire imibano y'abantu reka nkubwire societe cyangwa mariage zacu ziva muri societe dutuyemo niba abantu abantu mugirana kontra ntibayubahirize abantu mugirana amasezerano ntibayubahirize mu buzima busanzwe uwo muntu utubahiriza amasezerano uwo muntu uda ukubwira ngo nzaze ejo ntaze ntago iyo mugeze mu rugo bamusengeye mu munsi w'ubukwe bamushyizeho ibiganza cyangwa icyo baba bakora cyose ntago umunsi ahinduka niba ari umuntu utari seri yazakomeza ntabe seri twari turi hari ikibazo wari uvuze ngo washaka kumbaza cyo kumenya umugore muzima cyangwa umuhungu muzima nuko rewe umuntu mu buzima busanzwe niyo mpamvu mbwira abantu ngo reka guhita ushaka umugabo cyangwa umugore banza ube inshuti n'umuntu banza wiga umuntu mumenye umenye se iyo ambwiye iyo ahaye abandi bantu gahunda arayubahiriza kuko uwo nguwo niwe ugiye gushaka niba umushatse ari umuntu utagira gahunda ntutekereze ko mugera mu rugo azagira gahunda ibyo bavuga ngo ni umuntu abantu batinya kwegera ntugire ngo nimugera mu rugo azahinduka ni wa wundi nyine uzashaka umwemere cyangwa umushake kubera kuvuga ngo ukuna mubonye nzabana nawe nta gihindutse kuko nuko nyine nuwo nuko ameze niba ari umuntu ubeshya menya ngo nyine ubwo ibinyoma nibyo mugiye kubana nabyo niba ari umuntu utubaha ababyeyi be niba ari umuntu utubaha abo bakorana ubu ngiye kure navuga ngo niba mukiri fiance mwasohotse uzareba uko afata aba waiter ni uzareba uko afata uko polisi irabahagaritse muri kumwe uzareba uko niba beshye ubwo nyine unyimenye ko nimugera mu rugo azajya kubeshya ibyo akorera abandi kuko ni uwo nguwo biroroshye cyane impamvu uvuga ngo mugomba kuba inshuti nuko iyo umuntu ari kumwe n'inshuti ye nta kwiyorobeka bibamo iyo ari ubucuti busanzwe umuntu ababeshya akabeshya wowe ube wandika uvuga uti uyu muntu ku buryo uzajya kujya kwemeranya urukundo cyangwa kubana uzi uwo muntu mu by'ukuri uwo ari we kandi wavuze ngo uko muzi nta umenya umuntu ijana ku ijana kuko nawe ubwawe ntabwo uba wizi ijana ku ijana ariko uvuga uti uko muzi uyu munsi ibyo afite nzabyemera uko bimeze uko urakoze cyane abadukurikiye bambabare nkoreshe imvugo ko numvise hanze ivugo ujye umva bavuga ngo niba uri umuhungu wenda ufite imyaka 30 ntugashaka umukobwa munganya imyaka kuko ngo abakurusha ubwenge wago gushaka nk'urusha byuze imyaka 10 cyangwa 5 numvise indi version y'abantu baba ngo ntago ari ubwenge abakurusha ngo n'ubucakura abakurusha abo bantu izo mvugo zabo numva zitoroshye ariko reka ne kujya kure
None madamu tubanye imyaka igiye kuba 20 ndusha imyaka 3 akurusha imyaka 3 so ibyo bintu abantu bavuga okay ntago bipfuye cyane ariko nuko batakuramo principle impamvu ibyo bintu bidapfuye cyane nubwo ngewe ntabyemera nuko maturity niyo ya ngombwa ntago ari imyaka rimwe kabiri gatatu ndumva ubushize mu kiganiro gishize twarabivuzeho igikuru ni maturity cyangwa gukura mu mutwe pana gukura mu myaka impamvu rero bajya babivuga nuko abakobwa igitsina gore iyo bije ku mibanire baba macua akenshi mbere y'abahungu kubera uko baremye biterwa n'iki rero biterwa nuko biyoloji yabo bagira ikintu kitwa internal clock cyangwa biological clock bagira isaha ubwo ndimo ndagerekereza mu kinyarwanda ni nk'isaha y'ubuzima bwabo kuko umugabo ashobora kubyara mpaka apfuye afite imyaka 10 umugore hari igihe agera agacura imbyaro cyangwa menopause urumva rero ibyo ngibyo bituma niyo mpamvu ubona niyo ufite abana babiri bato batari bato cyane ariko harimo umuhungu n'umukobwa bijya bintangaza cyane kubona umukobwa ibintu bya relationship abakinisha ibipupe abarimo akiri muto nta wabimubwiye ariko drive ye imujyana kuri relationship aho umuhungu ntacyo yabimubwiye abari mu mipira abari mararwana abari mu mamodoka abari mu bintu bidafite ubuzima ariko umukobwa abakinisha ibipupe ari muri relationship no kuvuga ko rero iyo banganya imyaka koko akenshi umukobwa ibyo abari abigiyemo mbere bigatuma bidevelopinga mbere ariko ntago bivuze ngo ni imyaka bivuze maturity niyo ya ngombwa gukura mu mutwe nibyo koko ugomba kubana n'umuntu mufite maturity zimwe mu bijyanye n'imibanire kuko ntago bibiliya nivuga ngo ntago abantu babiri bajyana batemeranyije kugira ngo wemeranye n'umuntu rero birashoboka koko akenshi umukobwa akenshi abaruta umuhungu mu bijyanye na relationship kubera ko yabigezemo mbere ariko ntago ari ihame ko nkuko nabikubwiye mukore wanjye ndusha imyaka 3 kandi nta kintu na kimwe iyo myaka yazanye nk'ikibazo urakoze cyane ndabona ibibazo barimo bohereza ni byinshi cyane ndaza kubinyuzamo amaso reka tugende no dusubiza TikTok kugira ngo tuze kubona iminota yo gusubiza abantu bagiye bandika muri no minsi abakobwa nabo barakora binjiza amafaranga kubura cyangwa kuba uri umusore ukaba nta mafaranga ufite ukajya gutereta umukobwa ufite amafaranga ngo nukwikoraho kuro bifata gute ikintu cya mbere nuko niba njyewe daire ntabwo icyo kintu cyo gutereta gikunda kubera iki ntagikunda nkunda ko abantu babanza kuba inshuti ndongera ngisubiremo iyo mufite ubushuti bakobwa ngo kujye mu approaching ahita akureba akamenya ikikugenza nyine ikikugenza wakagombye kugenda ari ubucuti busanzwe ushaka niba banabibona ari byo babanza kubona reka nkubwire impamvu icyo kibazo impamvu abantu bakibaza nuko abona umukobwa akajya kumureba ari urugo cyangwa ari iyo gahunda ashaka aho rero nyine haba ikibazo rwose aho ashobora kuba ikibazo gikomeye reka nkubwire Chris nibi bintu turimo turabikora tukabona ntibyemera kubera iki dukomeza kubigerageza uyu munsi imibanire y'abantu 40% mu Rwanda byingo zubakwa zirasenyuka so niba zisenyuka rero hari ikintu tutarimo turakora neza none se ni gute dukomeza gukora ikintu kitagenda kuza gusimbukira mu rugo ntabwo birimo birakunda birimo birapfa ariko reka mbaze abadukurikiye yego nta bantu b'inshuti ufite mumaranye imyaka 20-30 bitewe n'imyaka ufite njyewe mfite inshuti zo muri primaire niga mfite imyaka 5 mfite imyaka 7 tukiri inshuti tumarana tumbushora kumara imyaka 5 tutabonanye ariko iyo duhuye inshuti z'amagara mfite abantu mfite b'inshuti umugore wanjye aziko ngize ikibazo icyo yabakeneye yagikuraho n'abantu dufitanye ubucuti kuva dufite imyaka 5 ubwo bucuti nta kintu kibutandukanya niyo mpamvu nugira inshuti y'umukobwa ukagira inshuti y'umuhungu muri inshuti koko muziranye uko bikwiye nimukundana
ntago hazaba ikibazo cyuko kurusha gukorera amafaranga menshi. Urakoze cyane, minota nayo n'imibimenye idashaka ko abantu bibyubakira ingo ngo zigende neza cyangwa bibonera abo bazubakana. Uyu ngo ati yabanatoza ngo hehe, ese biremewe kubaza muri icyo kiganiro? Yego biremewe. Ati ese ko numvise bavuga ngo ugomba kubanza kumenyana n'umuntu mbere yo gushakana, ni bimwe watubwiye? Ati ese nk'abantu babana batamaze igihe kirenze ukwezi kumwe bahuye, I mean bamenyanye, ni amakosa cyangwa twabifata nko gubuka? Cyangwa se bisaba igihe kingana gute kugira ngo ube wamaze kuba inshuti n'uwo muntu kugira ngo mube mwabana? Cyo ni kibazo cy'ambere ugisubize twihuse masegonda. Icyo kibazo byo kumbwira ngo wahuye n'umuntu mugiye kubana nyuma y'ukwezi, ibyo byo rwose uretse ko nta forumire ibaho, ariko kungiye ndyaba ruguhubuka kuko umuntu butaramumenya butaranamutinyuka ibyo byaba ruguhubuka, ariko nta forumire ibaho. Ibyo tubanze tubyumve ko nta forumire ibaho, ariko nkize muri logique, nkize mu bwenge, ukwezi ni guke cyane. Urakoze cyane. Ntago mushobora guhita mujya mu rugo mukazagenda mumenyana nyuma? Birashoboka, ariko chance nyinshi yuko muzabana neza ziba zigabanuka. Umwe ntiyakwihanganira undi, mugeze mu rugo ku rugo ngo rwubakwa no kwihangana. Hari ibintu byihanganirwa, ariko hari n'ibindi bigoye kwihanganira. Kimwe mu bintu udashobora kwihanganira ni ukuba umuntu afite direction cyangwa intego y'ubuzima itandukanye n'iyo ufite. Wazihangana ukageraho nyine ugaca ku ruhande rw'ubuzima bwawe. Ibyo rero biragoye kubyihanganira. Urakoze cyane. Ikindi kibazo ni umukunzi wacu witwa Paul wakibaje ati ese umusore abaye akennye nta mikoro afite, akaba abona umukobwa w'inzozi ze ariko nawe nta mikoro afite, icyo gihe bashakana? None se bashakana bakazatungwa n'iki? Reka tube practical. Ugiye gushakana n'umuntu ntiwitunze nawe ntiyitunze, muzatungwa n'iki? Muzatungwa na leta. Bavuga ko Imana ngo ikunda urugo izabashyigikira bazabona iciye inzira ngo yabone bashakanye hari imigisha iba mu rugo. Okay, reka nkubwire nibyo koko Imana irakora, ariko Imana ikora ibyo yakubwiye. Niba umbwira ngo ni Imana yakohereje kujya gushaka umugabo cyangwa umugore nta mikoro ufite, ibyo uzabihagarareho, kuko nitubona wishwe n'inzara ntuzabeshyera Imana. Birashoboka kuko Imana itanga ibitangaza, hari abantu tuzi ibikona byagaburiye. Ariko niba atari Imana yabikubwiye, my friend, ugiye kwiyahura. Umukobwa njya numva hano hanze bivugwa ngo abakobwa benshi babana n'abantu batigeze bakunda. Kubera ko murakundanye muri ya myaka tujye twumva muri skolere, mukundanye muri ku ishuri, ariko murangiye hano hanze ubuzima buragoye. Umuhungu ubuzima ntago bukunze. Wisubona umuntu ukurusha imyaka wamaze gufatisha ubuzima. Kavuga ati rero bayi ntajo teme inzara gutema mara. Urabyemera? Iyo ni mistake uwo mukobwa yabakoze. Reka nkubwire, mpura n'umugore, mpura na madamu, mpura na madamu. Oya, tujya gukora ubukwe. Twahuye mfite amayero 20 mu mufuka. Ubwo ni nk'ibihumbi 20 byonyine by'amanyarwanda. Iyo areba kucyo narindi cyo uwo munsi, ntago yari kunyemera. Ariko uyu munsi nubwo tutarabifitaho tutarageraho tugomba kujya. Ndakubwira ko nagafite ikibazo rwose. Kureba rero kubifatika, ukareka ukunda ukajya kudakunda, ibintu birashakwa Chris, kandi ibintu biranashira. Nujya gushaka umuntu udakunda ngo kubera ko afite ibintu, uzaba ufite imibare mike cyane y'ubuzima, kuko ibyo bintu uyu munsi bishobora gushira. Ariko ukundana n'umuntu, ibyo mudafite mwazabishaka. Aho kujirira ku igare ngo uko waririra muri benzi cyangwa ari mzine. Chris, amarira ni amarira. Amarira ni amarira. Ntago aho kuririra ku igare nzi ko nzagera aho ngahora, nibyo nahitamo kurusha kuririra muri vewiti amarira akazarinda nyica. Muri no minsi yari kigezweho hari imvugo ivugwa yo gushaka visa. Umusore akari mu diaspora cyangwa umukobwa uri aha ngaha wese atageting mu diaspora cyangwa ashaka umuzungu, kujya wumva izo mvugo zirari hano hanze mu rubyiruko. Kuba washaka umuntu uyu akunda guhe visa nimugera muri Amerika, Imana izaba ibigenza ukundi, cyane nimugera muri Canada cyangwa kwishakira umuzungu nubwo waba utamukunze, ushaka visa cyangwa ushaka umuzungu, hari ingaruka birimo? Nkunze kubivuze neza. Ushaka urashaka viza nyine, ntago ari umugore urimo urashaka. Imana yishyire ku ruhande. Reka tujye tureka kubeshyana Chris. Urashaka viza nyine, Imana niyiguha ugende n'iviza washaka. Kubera iki dushaka guhindura ibintu?
Niba ushaka visa ni visa ushaka nyine ni wayibonye genda ufate visa. Uwo nguwo iyo ugiye gushaka umuntu ziki ushaka buri umuntu ngo kamikamuntu ni umutima we. Uwo ubuzi kiri mu mutima wawe. Uzinga ugiye kubaka cyangwa ufite icyo kuriki. Niba ari icyo kurikiye rero genda ugikurikire nyine ntuze kutugora. Ntuze kuturushya ntuze kwirugurushya abakozi b'Imana ngo basenge ntuze kwirugurushya imiryango. Menye icyo ugendereye ugifate ugitware. Niba ari visa ikujyanye uzayibona koko ariko witangira gushaka ibindi birenzeho kuko nicyo cyari kikujyanye urumva twatagiye kurushya abantu niba ari vize kujyanye genda uyibone uzagenda ubeho neza ariko witangira gushaka kugenda uzi ko ari vize kujyanye ngo nugeramo hagatangire kubihindura ngo hari ingaruka byagira kuri uwo ngo wagiye gushaka ashaka visa ko umuntu wamujyana mu diaspora ndetse n'uwo nguwo washakanye n'uwo keretse niba nawe arimo arashaka gutanga visa niho bitazagira bitazabagiraho ingaruka urumva wabubeshye umuntu niba ugiye kumushaka umubwiza ukuri ko ari visa umukeneyeho ikibazo nakwibaza ugiye umubwira ko ari visa umukeneyeho gusa ibyo yabyemera niba atabyemeye rero waramubeshye ubakiye ku kinyoma nk'ikindi kinyoma cyari cyo cyose ikinyoma ibinyoma ni bimwe kubeshya umuntu ngo ufite iki kubeshya umuntu ngo ushoboye iki kandi atari cyo ni ikinyoma nk'ibindi byose ikinyoma rero ntago urugo rwubakira ku kinyoma urugo rwubakira ku kwambarirana ubusa bibiliya iravuga ngo Adamu na Eva bari bambaye ubusa kandi nta kibazo byari bibateye kwambara ubusa si ukuvanamo imyenda kwambara ubusa no kuba umutima wawe wawufunguye ijana ku ijana icyo ugendereye uwo mugiye kubana kiza n'umubeshya ntago muzubaka urugo rwiza uko byagenda kose bishoboka ko mwakubaka neza mwubakiye ku kinyoma iminota ntago ikunze ariko dushobora gutanga inama zishobora kuba zafasha umuntu uraza no kutubwira uburyo bakubona umuntu ushaka kujya muri urwo rugendo cyangwa uri muri urwo rugendo birashoboka ko nubwo wenda ashobora kuba yarakoze ikosa ariko ashobora kuba yarikosora inama reka ngire nye barakuramo buri wese arakuramo iyiwe izamukorera inama enye zafasha umuntu uri mu rugendo rwo guhitamo cyangwa gushakisha uwo bazarushinga zamufasha kugira urugo rwiza nizihe ibintu bine wagenderaho kugira ngo uzuba kugira ngo uri mu mahitamo icya mbere ni ukubanza ukamenya uwo uriwe kandi ukemera uwo uriwe kwemera uwo uriwe ni ukuvuga ngo ni ukuba fier ni ukuba wishimiye cyangwa unezerewe uwo uriwe ukimenya icya kabiri ugashaka umuntu wakiriye cyangwa wemeye uko ari utagerageje kumuhindura kandi nawe udakeneye kwihindura uriwe kugira ngo mubane ibyo ni bibiri icya gatatu mukagira gahunda imwe y'ubuzima mukagira icyo muvugana mukemeranya aho muvuye naho mugiye mukagira project imwe kuko nta bagenda nabatemeranyije ibyo ni bitatu icya kane rero gikomeye mukubakira ku bwenge bw'Imana urakoze cyane nshuti twabanye mbashimire cyane nshimire kandi nasugira ibera ategeka Imana abantu bakongera kukubona gute uburyo bworoshye bwo kumbona ni Twitter Twitter yanjye ni @HubertSugira cyangwa ibersugira cyangwa ibersugira ategeka Imana ukoresha amajizi nayo yanjye yose wambona niho ntanga buri munsi ibijyanye no kubaka hari ibyo nandika ariko tugira na space kwa gatatu kwa mbere kwa gatatu no kwa gatano buri gihe tukabigana ngo gukurikira arayikunda cyane ukora muri koalisi y'umwana ku isonga nange akendi weti kuzakurikira space yawe rwose nungu baba dukurikira online mukanya rwose ndava hangaha hajya ho space samoya n'igice kugeza nka saa 3 n'igice buri wa mbere buri wa gatatu na buri wa gatano mujye muza tuganire kuko tugira topic imwe tukayiganiraho itarangira uwo munsi tukazayisubiramo paka twumva tuyirangije urakoze cyane nshuti mbashimire cyane iki kiganiro niba ushaka kongera kucyumva cyangwa kucyumvisha nshuti zawe harabo nabonye banyandikiye ngo turi mu kazi ariko muze kugishyira kuri YouTube tuze kukireba YouTube channel yitwa Holy Room y'ikiganiro nko kubibona mu mazina turaza kuza kugishyiraho nsabira umugisha abagenzi bacu badufashe ku buhanga bw'ibyuma barimo Eric barimo Dani Eme na Prince bifurize komeza kunogerwa na gahunda za Isibo TV na Christian Abayisenga Shalom